ari inshingano rero zirangira ejo, kandi iyo bidakozwe neza biba rwarugiye kera. Abategeka nzabigumamo abana amashuri atarangira, umwe yarangiza undi akaba aratangiye gutyo kandi ugakomeza inshingano nk'uko wazitangiye. No kwita kuba mwashyingiranwe no kumuha ibimutunga, ibi twavugaga hejuru rero ntabwo kiba ari icy'umugabo, ikindi kiba icy'umugabo. Ntabwo kwita ku bana ari ibya Petero Nera ngo gutunga urugo bihinduke ibya Jean Claude. Mubigabana bigenze bite? Ko ari inshingano yanyu mwese. Mufite uburenganzira n'inshingano bingana. Inshingano yo gufasha uwo mwashakanye. Mugomba rero kudahemukirana, mugomba gutabara no gufashanya. Gushyingirwa kandi biha abashyingiranywe uburyo bwo gushinga umuryango ndemyabuzima, ukabaha n'itegeko ryo kubana. Murava hano mushingiwe, ariko ntabwo tubashyingira ngo mugende muhindure sitati gusa, umwe ugende yibera uko ashaka n'undi uko ashaka. Oya, mutegetswe kubana mu nzu imwe, mu cyumba kimwe n'uburiri bumwe. Ibyo muzakorera ibyo muzabikoresha icyo mushaka. Hari babinyuramo nihuta, hari nk'igicumbi turimo kuganizaho ingoshya. Nta bidasanzwe musabwa gukora, ahubwo ni ugushyiraho ikintu cyitwa umwuka mwiza, kwimika abantu kuvugana. Iyo abantu batavugana cyangwa bavuga mu rurimi batumvikana, bivuge ntyo, cyangwa batari ku rwego rumwe rw'imiganirire, usanga harimo ikibazo. Iyo musoma Bibiliya mwumvise abantu barimo bubaka umunara w'Ibabeli, barubaka ariko bageze hejuru, Imana niba yarabonye bagiye kwigeraho ibusanya indimi zabo. Benda bamwe baracecetse, abandi batangira kuvuga mu ndimi batumvikana. Nimwe bamubwira ati zana itafari, akagira ngo bamwe batokore ijugunye hasi ukureho na ririya. Iyo abantu babiri babana ariko badashobora kuvuga mu buryo bwumvikana kandi harimo umwuka mwiza, baba batangiye kuzana n'itandukanye. Ikiganiro hagati y'abashakanye ni inkingi ya mwamba, kandi kirimo ubwubahane, atari gutanga amategeko. Ntabwo ari za ndavuze ngo nuko nabivuze, ndakuvuga ku ijambo. Umwuka mwiza hagati yawe. Icya kabiri ni ibahirizwa ry'uburenganzira bwa buri wese. Muri abantu bakuru, buri wese afite uburenganzira, yaba ubw'ibanze bwa muntu, yaba bwa burenganzira umuntu wese agenda yifuza. Buriya kenshi uburenganzira ni ikintu kigoye cyane, ni ikintu kigoye. Reka mfate nk'urugero rwiza. Hari uburenganzira bwo kwishyira ukizana. Iyo umuntu atabasha kwishyira akizana, ahora yumva ameze nk'uri muri gereza afunze. Uyu munsi Jean Claude ushobora gutekereza ko batari ko ndumva simiruka n'iki Kigali, ndumva ashaka kujyayo. Uburenganzira bwiza sibyo ko iki Kigali ukarebuka uburyo umeze, nacyo bivuyemo, abanyamahanga barabitangarira, utazagera mu ruhando. Gusa uburenganzira bwawe. Ariko warizamura, Petero yatimba vuya fazandi imyenda ndayigurisha. Cyangwa Petero akavuga ati rero mfite ndashaka kujya gusura iwacu. Uburenganzira bwo kujya umuryango no kuwusura, ati nujye ugumeyo. Aho haba hatangiye kuzamo ikintu cyitwa conflict, kugongana. Kandi nta gituma abantu bagongana buryo kibaho na kimwe kiba gishingiye ku burenganzira. Urugero rwiza, hari uburenganzira ku mutungo. Umwe akagira, murakora mugira ibyo mubona, amafaranga akaboneka cyangwa akabura, ibintu bikaboneka. Ariko iyo mwavuze ati ibishyimbo byanjye ntuzakore, kandi mwarakora, ni nawe afite uburenganzira. Ubu mubujije iki? Uburenganzira. Atagira kumva abaye nk'ubangamiwe niyo yaba atanabibuze. Niba mugenzi wawe akugaragarije ko wamukoshereje, saba imbabazi, kuko abikubwira ko bimumamariye. Mugenzi wawe ariko nawe niba agusabye imbabazi kubw'ineza y'umuryango mwubatse, biba byiza kubabarira.
ikosa rimwe ntirisenya ubucuti. Inshuro nyinshi n'ibibazo abantu ufite ikosa rimwe risenya ubucuti n'ibyagezweho n'ubwo bucuti mu myaka myinshi. Tukaryubakira ku ikosa rimwe, na mugenzi wawe gusabye imbabazi ukaryubakiraho ugahita usenya byose, ya myaka yose mwabanye, iyo mwafiyansanyije, iyo mwabanye muri kumwe, ibintu byose bigasenya. Icya kabiri kijyanye n'ibyo ni ugusaba imbabazi, ariko uzitanga akazitanga mu buryo bugoranye. Yakosheje, yasabye imbabazi, ariko kugira ngo zimuhe urateranya inama y'umuryango wose. Ati nibaze, bamara kuza basigaye bareganira mu nteko y'abaturage. Yanasaba imbabazi, sawa, ntubyemeye, nazana ikayo byandika bisinya. Ibyo bintu ubirebe neza. Gusaba imbabazi no kuzitanga ni inkingi imwe yafasha mu kubaka umuryango. Icya nyuma ni ugusenga. Gusenga ntabwo mbitindaho cyane, ni inshingano za pasiteri, ariko dusigaye twaremeranijwe imikoranire kuko twubaka n'umuntu umwe. One look at you, my whole life falls in line. I prayed for you before I called you. Yewe Mujyambere Jean Claude, maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe kandi yambaje Petronila mbera umugore, tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Maze kumva icyo amategeko agira abashyingiranywe, nemeye ko nta gahato ko wowe Mujyambere Jean Claude ubera umugabo, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Before I called you mine, oh, I can't believe it's true sometimes. Oh, I can't. Yewe Sanzabandi Pascal, umwanditsi w'irangamimerere w'umurenge wa Kinazi, maze kumva amasezerano na Mujyambere Jean Claude Mukandayamaje Petronile bagiranye imbere yanjye mu ruhame rwa benshi, shingiye kandi kubasha mpabwa n'amategeko, nemeje ko kuva ubu Mujyambere Jean Claude na Mukandayamaje Petronile bashyingiranwe nk'uko amategeko abiteganya. I get to love you. I get to love you. The way you love, it changes who I am. I am undone. Nothing
kugira ngo use uri hagati yacu ukomereze ubuntu bwawe kandi ukomeze ubane natwe muri gahunda zose ziri imbere. Icyo twanze Satani n'ingabo ze turatatanya igitero ku buryo bwose, turaye ku mwuka wera kugira ngo ukomeze abane natwe, uba dutangiye kugeza dushoje twise mu bwishingizi bwawe. Bana buri wese duciye bugufi cyane agashyirwe hejuru, n'abari twiteka ngo ugire izina ryawe bwa Yesu Kristo Umwami wacu. Ariko ngira ngo nagutumye intumwa ikubwira yuko ndi hafi aho ariko hari akabazo gato nagize aho mu nzira, intumwa kandi izera ko yakugejeje aho watumye rero yabaye nkawe nayo nabonye. Nanjye ntiwambonye. Nanjye ntiwambonye. Nawe sinakubona kuko urabanza ugorore ibigoramye. Joseph rero n'umuryango nk'uko itaragika byemeza agira ngo dushyire mu bikorwa. Ura wakwigira hejuru ugashyikira n'umuryango. Aho ndahemera. Anama iki meze neza. Iyo uriya uzanye umuryango kiro nk'iki, umuryango w'ubucuruzi ufite n'abanyamuryango basanzwe kugira ngo bagufasha ndetse ngo ntawe ufite. Reka aca se nuko bigenda, waje yikoreye ukuraho urukoma cyangombwa urabona umunaniro. nta munaniro uba mu hano mu Rwanda w'iwacu. Rero iyo umpuye ni wowe ubigenza. Ndashimye urakoze cyane kandi rwose iwacu aho no kwihana ibyaha, kandi iyo umuntu yihaniye yihanira kureka. Wumva se ko kujya wakoze ku pasiteri ese ubundi ni wowe watebye cyangwa ni muzehe byatora? Oya, ikibazo cyabaye icyo ngicyo cyo mu rugendo, naho ubundi rwose twari twateruye neza intambwe yacu ari ya yindi twabivuganye. Nawe muri kumwe mufatanije icyaha. Icyaha ni gatozi burya zituma nkuru. Ntore rero izitugirasha intambwe, iyo iteye intambwe hazamo dosiye nk'iyo. Rero ndi intumwa y'umuryango, abanyamuryango uyu muntu tumubabarire. Murakoze cyane. Bambabariye ababyeyi. Murabigaragarisha iki? N'abashinye cyane. Reka ntabwo bazashaka. Urumva bari kumwe se bazakiriye? Ntabwo wakiriye. Nawe no guhobere wabariye. Murakoze cyane. Muraho neza. Muraho Joseph. Yesu ashimwe cyane. Ahimbazwe. Maze ubutaha ntibizongere. Ntibizasubira. Bizasubira ukundi. Murakoze cyane. Ngo never again. Never again. Yaryoshye. Ngaho reka mwakire rero, tuguhaye ikaze nabo mwagendanye. Abantu bambera amashyi tubaye ikaze, kandi rwose muhoke, twese tubohoke, dutaramane dufite imitima ishyize hamwe. Amahoro, amahoro. Reka mbanze mwakire rero, hanyuma bambwiye ko wahuye n'umuhanda barimo bakora kandi burimo akavumbi kenshi. Arafatika rwose. Arafatika. Ndagira ngo rero mwakire kandi nabo mwagendanye nabo banyakirire kugira ngo iryo vumbi ribanze rimanuke ataza kugira uteko. Nibyo rwose. Umvaga n'undi mvuga ariko bikaraza. Urabona n'iminwa yumye ariko humura ngo arize. Bikaraza kubera amakaraza aturutse kuri ibyo vumbi, kandi ngira ngo biri gusobanuka neza. Rose. Mana tumagira neza n'agatangana kongera kugushima na gora ku ngoma twebwe duteraniye hano Mana turakwinginze iki gikorwa
igikorwa twajemo igihumugisha dushimira abashyitsi babashije kugera hano ndetse n'abo twasize mu rugo Mana umeze kandi watunganye tukwereka no mu mafunguro nayo Yesu yatunganye dusabye twizeye mu izina rya Yesu amen. Ugiye mwiza rero Maurice yambwiye ngo mwami y'u Rwanda nibambwe mutabazi se nabyo yaciye iteka avuga ko ubutumwa buruta intumwa arashingiye aho arambwira ngo nze kugukeza muze gushirika ingamba barimo batwakira ababyeyi ntabwo byatuza kuganira kagira impamvu. Maurice rero aranedoze ngira ngo nabaye ikaze yego kandi ngira ngo waje uzi neza ko umuryango wacu dufite ibirori dufite ibitaramo ubwo rero hamwe n'uwo bagendanye navuze ngo babakirire ntibabakirana bagikomeze igitaramo. arakoze cyane Joseph. ngira ngo usanze koko turi mu gitaramo kandi cyangwa cyaracindikije reka rero nsabe umuhungu wanjye ndebere ku rutonde ndabizi ko umuryango wa Beatori kugira ibitekerezo byinshi kandi byiza mu muryango wacu iyo twahuye reka rero andebere niba bishoboka ko hari gahunda zindi twaba twigijeyo tugushyire hafi hanyuma kugira ngo nawe ndabizi urugero ntabwo ari rugufiya cyangwa se turi butaramane tunararane turare twivuga imyato ariko utaza kuba nka wa mugabo wagiye gutera imfizi reka rero nsaba umuhungu wanjye andebere hanyuma mbwire. Murakoze cyane. Yabaye umubyeyi uko ugize uti turebe kuri gahunda yacu ariko wikije ugira uti ni abantu b'imfura bagira inama n'ibitekerezo byakubaka umuryango reka tubahe urubanza babanze batumira. Murakoze cyane. ariko se muri Amen. abo bantu muri kumwe Abantu turi kumwe ubwo si byo umusangiza w'amagambo wacu avuze n'abafunze amasura ni ka kavumbi ariko karimo kabavaho mu kanya biraza gukosoka ibyo ari byo byose koko Imfura idashimira irashima gushima yewe abantu tumenya bari buze kugutaba mu nama uriya muhanda barimo bakora bateye ivumbi ariko nubwo ndeba ari kugenda bitungana nubwo bari kugenda byemera tekereza neza rero ko rwose umunota nk'umwe ibintu biraba ari ibyemye. aho tuguhaye umwanya kandi ugerageze uteme ukokora kugira ngo tubashe gukomeza gahunda zacu. n'ituro baguhaye uza kuvugiraho ijambo yegetse neza iyi nzoga inzoga yitwa ji neza icyizere cyuzuye kigira rwose numva kumva ibintu kiri hanze. arengetse rwose gusa ndakwemereye cyangwa yivugiraho rwose. inshuti rero kuryamo ubwo twari turi igitaramo iwacu kwa Beatori twari twahuye kubera ku Birezi kugira ngo naribonye tuza kugira rero umusore umwe aradushimisha atubwira amajambo meza atubwira bwije imodoka ari nkeya nkajya iwabo ntasaba ko bancubikira kugira ngo azakomeze ati ngenda amenya amakuru yose y'umuryango we nsanga ari kwa Celestin Mujyambere ibyo ndabibana atari ko umwanya nk'uyu mbonye nagira ngo mbanze washimire natwe turishimye tumuha amashyi ndetse babwira umuhani nkunda ati rero uwo mwana w'umukobwa naje kureba mu bantu b'isi mbona abantu benshi ariko yarantangaje ambera mwiza
ambera imfura ndetse agiye kudusibya Imana ubundi yambereye byose. Rero none muryango ndagira ngo mfashe dufatanye mugiye kwa Celestin hari Gusaba Joseph muganire ibitekerezo bahaye uzakiragezeho. Umukobwa yitwa Pedronira yagira ngo uzagende rwose ntumusabire. Ubwo rero nyamukuru ijambo ririmo ni uko tugira ngo tubasabe umugeni. Nimutwemerera turakomeza tubagezeho kugira ngo murakoze. Ijambo polisi yavuze mwaryumvise? Mwaryumvise? Cyangwa ntabwo mwaryumvise asubire? Iki kinyereka ko mwaryumvise? Mwarigize ibyaha? Muri karame badusubire rwose. Ijambo mvuze ni inyandikwa kandi Ikinyarwanda baravuga ngo amagambo aryoha asubiwemo n'amata nuko. ngira ngo nibyo koko ubushize waje mu muryango wacu. Yego. Hari ibyo utavuze wakoze ariko twe turabyibuka turabizirikana. Yego. Uzatugezaho icyo cyifuzo ndetse uti ndashaka no gusaba irembo kugira ngo umuhungu wacu baze gukura abashe kugeza mu muryango wa Celestin yisanzuye. Kugira ngo icyo gihe n'ubyibuka waje umuryango wacu ari mutoya. Ndabyibuka neza. Hanyuma turakubwira tuti umugeni arahari ndetse tunakubwira n'ibisabwa. Yego. Ariko twongeraho turavuga tuti nubwo ahari ntabwo twebwe umuryango mutoya ari twe muryango wenyine wa Celestin. Twemezanya yuko uzagaruka n'itsinda rigari ndabona wagendanye naryo natwe tugatura umuryango haguruka mwereke. Reba umuryango wacu ukungana wawubonye aba rero nibo bagiye kuduha umugisha muri aya magambo twavugaga amahoro. Abandi bakemera kuko twafashe icyemezo n'abantu bake rwose uhumure igisubizo cyiza wagicyura. Niba byanga ubwo nyine nta kundi amera nyirasenge hariya. Hanyuma nawe numve abo bantu amagambo wavuze tubemerere badusaba umugeni umukobwa wacu tumubahe. Nta kibazo umugeni twamutanga. Muri karame Joseph. Kugira ngo rero kuri bya biti nakwemereye. Yego. Mubitiyeho n'ibyo abakuru mu muryango bongeyeho. Yego. Nanjye nk'uhagarariye umuryango nshimye iryabo umugeni turamukwemereye ariko ntitumuguhaye. Urakoze. Nk'uko rero mu muco nyarwanda dusangiye tubigenza, iyo umuryango kwemereye umugeni hari ikimenyetso cyitwa isuka yanditseho jambo. Ibi ni isuka ntabwo ari iya kizungu. Iyi suka ni isuka yacu dukoresha, isuka yo gusaba, iraramba cyane, yitwagwiza umusaruro ku buryo ari igikoresho gifite agaciro kanini cyane mu Rwanda. Yango rero Joseph isuka ariko muri yego nakwiye kumenya turamuguhaye ariko ntitumukwemereye. Oyi
turamukwemereye ariko ntitumuguhaye yego aho rero kuza n'inkwano se ntabwo ari inkwano y'isuka yo gusaba isuka yo gusaba iyi ni isuka yo gusaba uzi ko ubushize twazanye ifatarembo iyi ni iyo gusaba ni uko na buriya ko yitwa jambo akaba ari mwiza umusaruro kugira ngo nk'uko musanzwe mubigenza amakuru mutwakiriza uzanakomeze mukora kugira ngo nitunagaruka tuzasange ibintu bimeze neza kurusha uko byari bimeze hashize buri munsi yanditseho jambo iyo ugize ijambo ku muryango wacu ijambo rwose dushimire Maurice rwose icyo bakita ikibindi isuka n'ikibindi nacyo kigira akamaro kanini cyane mu muco wacu tugikoresha twabikamo za ji tugikoresha imirimo itandukanye iki kibindi rero kijyana n'isuka zo kunyuma iki ni igikoresho ushobora kwifashisha ufashisha ubika za ji twereka mu ngana zacu ushobora kugikoresha imirimo itandukanye amazi yo gufura ibikoresho n'ibindi bitandukanye muracyakiriye murakoze cyane kugira ngo rero nabacumbikiye hano ariko mu kanya ntibukomeze n'ubundi utazevuga ubushize muri ya kintu twaganiragaho mwambwiye ibitekerezo byinshi cyane mubwira yuko Petronila mumuhamagara mugajana arebe byose ndabizi ubwo rero umwanya wabyo nugeraho turakomeza kugira ngo udahereze inka zize kuryoherwa ugomba kameme kubyinirira agomba kugira akabyiniriro kare rwose se nabakumira amashyi rwose bari ureba se nkuko kare rwose ko nabona ushaka kuturira mu mibare bagira ngo dutarame igitaramo gikomeze rega kugira ngo dutarame biryoha aryo hasubiwe urakoze cyane turashimye reka sa umuryango wanjye wakushimire cyane muhe Maurice amashyi hanyuma kandi mu gukomeza hari icyo ngira ngo mubaze wigeze kugikomotsaho ariko numva koko ufite gahunda isobanutse ndashaka kumenya turashaka kumenya nk'umuryango w'usabira ninde murakoze cyane usabira ni Jean Claude Mujyambere ntabwo ari wowe yewe ntabwo ari yitwa Maurice Maurice ariko hagataho muri muryango ugeze kubwira ngo urashaka umukobwa Petronile yitwa Petronile nshaka mukanda yambaje yego irindi zina ni irihe mukanda yambaje Petronile irindi mukogaje irindi mutumwe irindi karije irindi yamwitana n'inyone ku ishuri none waje rero ayo mazina yose uzi n'icyo asobanura naje nyazi kandi naje niyigurisha ngaho nyereka umuhungu wawe hanyuma ibindi tubisubire uriya ni Sigisiberi Byiringiro uriya ni Albert Seniyumva uriya ndabona ni Janvier Byishimo uriya ni Jean Claude Mujyambere uriya ni Rwose Bahirwa uriya ni Rutayisire Jean Dodier abarahabye amacanze reka mwitwararike ndebe kuroti ariko kuko nsanzwe ari nawe intore ukanya uri bubone nimba iko mwese ni muzabona izo nkuru zanyu kugira ngo turebe kuroti mwese mwese hanyuma rero zigatakoye ni amanori koni dore kuri kuroti rwego rw'inasumba naguhishiye byinshi uzanza uva inanga hangucu wanjye
nakora kuri wa muryaha wowe uryaha nakahara naguteguriye utubyino n'uturirimbo ibisigo n'ivugo uhore wishimye ibisigo n'ivugo uhore wishimye neza ejo tutungabana ngaho keburizo ubu uzashobora akebuye akebura amashashi arindwi n'ubu rero nayo ndimo mubwira ati ese mushumba mwiza ko tubisangaye ko wikoreramo ishyuko rihari kuramo izo ushoboye uzashobora kuragira n'izindi ukanya umushumba kubwira uko azihamagara zijye ku zindi arambwiye rero noneho akebuye amashashi 8 y'inyambo z'ibibanda iyi Rwanda murakoze muri bakumera amashyi nako yubwira umva n'uvunika yego nari mubwiye buriya ni Gukwa Mujyambere nawe uko bigenje cyagihe na cyagihe wongera ubigenza utyo birabaye kandi niko bikoze kandi bamaze kumbwira ko rwose izageze mu zindi amahoro turagushimiye cyane rero amashyi niba kongera amashyi menshi cyane murakoze cyane ngaho komeza no dutarame tugubwe neza Marayika wanje wisangiye uwagukunze nibanira udatana dore Imana irabitetse yasanze ibirezi bitaraye ashima wowe ku mukondo sanga none muguye mu mwaka marayika wanje wisangira uwagukunze nibanira udatana dore Imana irabitetse wamutunzi iyo ndoro nziza wigeze kumbwira uti naje mu muryango wanyu kandi mfite icy'ingenzi ndetse n'umuryango wose ndabazi uri kumwe n'umuntu witwa Jean uramusa ngo yaje gusaba ubutware urabyemera noneho sinigwa mvunika ibintu by'ahakomerekera ababonye abasaza n'abakecuru babo none hindukira n'abariya ababonye reba ntabwo ubu rero bariya bantu bazanye ibyangombwa byose kandi baje bavuga bati turashaka gusaba umukobwa muri umuryango witwa Petronile twaweye twaganiriye byinshi umuryango wa nyokorome na banyogosenge na banyokwa babyemeye nawe babyemera none rero uyu musaza
urangaje imbere abandi yambwiye ati rwose afite umuhungu wacu urwaye kandi umuti ni Petronila aho uyu muti kuva ryari muri kandi Joseph umenya wambeshye ntabwo ari umuti ni umuti nawe yambwiye uyu Petronila waje gusaba umuryango wacu kandi twamuguhaye yanamugushyikirije guhobereramo hanyuma ndebe Claude ndebe ko yamwenyura yaseka n'abazitabire rero nawe inshingano ziramuze kugira ngo rero turashimiye cyane ko iyo twavuganye n'ugenda bino bikorwa kuko nababwiye nyanashaje ariko afite umusore Mujyambere koko uri ku gihe ari nawe nsabira Petronila Mujyambere rero kuko usanzwe n'undi Mujyambere kugeza nawe uzi hano imbere maze
munsi w'ibyishimo gusangiza umukunzi wanjye yarahajarana nkinya yashagawe n'abakobwa b'urungano aherekejwe n'ishuti n'umuryango kaze neza mu bahanyi urisanga kaze neza mu bahanyi urisanga naje nawe ukereye ugusanganira hari ukuntamanye kumwe n'abasore b'urungano rwanjye ndi kumwe n'ababyeyi bakubonye barishima cyane ndi kumwe n'inshuti n'umuryango kaze neza mu bahanyi urisanga kaze neza mu bahanyi urisanga tubwiye abasore ati simbuka rwose ubuki bundi gira hino ubuki bwenze ndabona ari imizabibu harimo imbuto ndabona ari inkeri ubuki rero harimo ubuki bwo mu mizinga yacu iba mu bisi bya ndiza hakurya hose ndiza si ibisi ndiza ni krete ni igisozi kirekire ko gifite ibisi munsi dushyiramo imizinga igahomba mu biti byitwa imikivu biba muri iyo ndiza ubuki rero rwose ni ubuki bwiza bw'umukivu uvanzemo izo mbuto z'inkeri ndetse n'izayi ndagira ngo rero ubushyikirize busobanuye ko umuryango wa Biaton Nsengiyumva wishimye cyane kubera ibyiza muteye kubera ibintu byiza twagiranye tukaba tugeze ngira ngo nanayibutse yuko igihe mu busangire n'aba basore banyu bose bavuye muti twari dufitanye amasezerano na Joseph amasezerano na Nsengiyumva Biaton yuko mu kwezi kwa karindwi ku matariki yewe gira itariki ebyiri ko tuzabahekera nizigera uzibuke ngo bahekere nk'uko twabisezeranye nimwakire rero rwose irishimye irishimye rikwemo ibintu bibiri urashimye uranatemukije aho rwose nkunda ko wumva neza ikinyarwanda ishimwe harimo n'ikizere ishimwe mwabiyumvishe ariko igihe musangira mukanaganira n'icyo ntimugitaruke turabishimye murakoze cyane